Ase ubu koko nanjye narashatse? Ubu nkawe wicaye ngaha watetse. Ibyo wahashye se? Unyumvira nuko hari ukuntu mbona hageze kugira ubone ibyo kurya, nimba ndahaha nte kurya. Ariko nakubajije, wabihashye nanirwa kubiteka? Ubwo uzaje ategereza mpashe. Udahaha se? Ubwo uzaje wirirwa wicaye aha ngaha uri gutunganya inzara ngo ndahaha. Ugomba guhaha kuko uri umugabo. Ariko naragowe, nagenda nabona ndetse n'ubu n'abandi nuko bashatse. Ngo bashatse nyine. Bashatse naherekeje abandi. Si ubundi wowe ubona uri umugabo cyangwa uri ingirwa mugabo? Ubwo ushatse kuvuga ngo ndi imbwa? Koko umpaye urugero rwiza. Imbwa niyo nyamaswa urugendo rwayo rurangira mu guhiga. Ubwo ubuvuze ngo gukimada. Ngo iki? Kandi buriya Ngo ibyo iki? kubikora kubera ko ntaheruka kugutimbura. Wantimbuye se? Hari igihe nawe Umva, ngende kura. urebye nabi nagutimbura. Ibeshye se. Urumva? Ibeshye. Ako buriya koko si ubu nkawe nagiye kukuzana ndi kureba hehe koko? Warebaga hese da n'ubundi? Si umugore utakucyana nabwo muje inama nzima. Inama se? Hano turi mu biro. Yaba uri umugore muzima ngo tuba twaganira ibintu bizima biratwungura. Ubwo narapfuye mbese muri make. Si ubwo nawe wibaraga mu bagore? Ntari umugore se uri kubona ndiki? Niba uri umugore, icara aha ngaha agatekerezo. Ngo None twicara umbwire. Ahubwo aho kugira tujye turahora turasirera, kabareka akantu rero. Urabona ubushomeri bumeze nabi, kandi hanze aha ngaha hari abantu twakwita injiji. Urumva? Noneho wowe tugiye kugenda noneho tujye tuba tuborere nyine. Wowe tugiye kugenda, uzaza urahagarara nka hariya, noneho umuntu naza wiriza. Niwiriza nzaje ndaza nkubaze: se wa mukobwa we, ubaye iki? Wa mbwa we. Urumva? Noneho nibigenda gutya, ushobora kuvuga uti: "Dore nguyu yanteye inda, none dore ari no kunca inyuma." Urumva? Noneho n'ubu bigenza gutyo, nzinjira leta gufata mwake ibyo afite ubwo. Ndaje. Hanze nanjye ntabwo. On the beat. Cyakwa sister, bimeze bite se? Mbese ko bimeze bite? Uyu se? Ese uri sérieux? Sérieux. Uyu? Uwo nguwo. Ibiki kandi? Boss, vuba. Umugezi wagutwitse da none Uzi ko naraziranye? Uranyihakanye se kano kanya? Nawe se uraje? Ese mwana we? Niwe se ubwo uyu ubwo si ni nuwe? Ni uwanjye. Kano kanya uranyihakanye. Umva, wimubeshyera. Wimubeshya. Umva, nawe wasa none Oya. kwiyanga. Oya, buretse urukundo nzi. Oya, reba, reba neza, reba amataye mpagaze. Ubwo mbese ndakwibeshye, wibeshyeho. Mana. Abakobwa b'iki gihe mwigize abatubuzi. Abatubuzi, umutubuzi ni wowe muko. Imvarata, nimba koko ari ibyo, none weho kugira ngo umureke agende uramwifuzaho iki? Njye nshaka ibyo byose afite. Ngo Byose. Ibyo mfite? Byose. Uzi phone amafaranga ntwaye? Umva. Ujya Mwana, kuntera wowe, inda se twavuganye sibyo? ibya Urusha ibintu, sibyo? Eh. Nimba koko warabimukoze pe, sibyo? Uyu emera, umva nyine, umva nkubwire nyine, tuza gato nkwereke, sibyo? Nyereke. Ufashe gatoya ufashije weho, sibyo? Urumva, ibintu bishyire mu byoroshye nyine. Ariko shaka Ariko- amanayo ntago munsi, sibyo? Umva nyine. Haba, Nawe. ntabwo uzi ko amanayo. Base tuza. Ujya kuntera inda, ntabwo ibyo byari birimo. Nasi ibyanjye mukabijana. Ndi kwigendera byanyu ntabwo mbirimo. Mwese uzi Sibyo? ko umwana ntitazakunda iki? Aya mfashe. Ahubwo sinzi ibyo muri umugabo shero wanjye yabaye umutubuzi kuva ryaje. Ahubwo nawe araje agutubura urugo Oya, agenda. ukavuga ngo ngenda guteye inda. Eh baba. Umva mani, tuza. Nose indabo ziteraga mu mazi, ni muri divayi we mbwira. Iyo mwahuriye mu Asanga mazi nayinyweye nijye mu nari ndi mazi. kwigendera. Cyangwa uri Bikira Mariya, nanjye wabonye ndi Yozefu. Nimba warabikoze, sibyo? Si duhure mu nzira se? Weho uramufashe nk'umuntu nyine w'umugabo we. Yamufasha wana, turareka ibintu va mu magambo sha. Urumva muzaho kureka Ariko mu mana, bintu. abagabo bakunzi bari Ariko abakera. Watuza sha, nawe ko yabigukoreje akagenda. Urumva nshya tugukuremo n'ipataro sha. Ipantaro rwose niyo Arameza nkayategera vuba. Gira vuba ibyo bya mana, mana we si mana we. Hano turi gusenga Imana yi. Kuramo, gira vuba ugende. Nasomera mu Back on the beat. Reba ko bwafashe. Kanasuhuza abandi koko. Oh baby. Ko warakaye se? Si kino kigabo se cyanteye. Urabona ngo wa mupasiteri twumvikanye ubutumwa. Icyo ngicyo nyine, none dore kiri kumwe n'undi mugore ahubwo. Umva we, wowe uri kuri phone. Yego. Utakorogoye waza tukakubaza. Buretse gatoya, buretse gatoya. Ndabona mu nzira hari abantu bameze nk'abafite ibibazo, wenda twanabasengera rwose. Si wo murimo wacu se? Uretse gatoya pe. Sawa chérie, wamufashijeho nkabanza kuvugana nabo bantu se? Muraho neza, muraho mukobwa. Mva imbere, wanteye inda se, none uri muraza. Ngo? Yo. Pasiteri muzima ngafite ikibazo cy'uko wamuteye inda, dore umugabo wanjye ndasanga. Wanjye ni pasiteri, ibyo ngibyo ntajya. Wari umugabo wawe se bikuraho ko yantera inda? Niba ari pasiteri se yarakunda. Pasiteri se, pasiteri. Ntabwo ibyo ajya bijyamo. Umva mbabwire rero, mw'abantu mwe, Yesu abese abatunganye. Agira ate? Abese. Kuko bwo musabwe Ngo nagize ute? gusengerwa. Wamuteye inda. Wanteye inda. Dore mvuye mu masengesho arahira. Ibyo ngo ni ibiki? Ariko buriya sibyo, mwanze kwemera ko ndi pasiteri. Urareba iyi foto, uri kuyireba? Iyo foto sivuze iki? Uri kubona ntari ndi mu gitaramo mu Buhinde, ndi mu butumwa. Umva nyine. Alo? Rata umva. Yego, protocole, icara gatoya, buretse mbemeze, buretse umva protocole. None utwumva sibyo? Bwira abadiyakoni, ubwire n'abo bana b'abaririmbyi bose bansange hano ngaha muri ka gahanda. Si baza bamara. Baze bakora iki? Babwire. Ni ikibazo kigiye kugomba gukemuka turi babiri. Oya, babwire rwose bansange hano ngaha, bahamye neza yuko ngiye ntateraga ibi. Oya, mubanguke rwose, mubanguke, bano bantu bari Ariko se abakirisitu kubahamagara katari bo? Kubahamagara ngo Oya, mubanguke, mubanguke. Aba ni ingabo zanjye, izi ni ingabo zanjye. Aba bose ni abakristo banjye, abandi ni abaporotokoli, abandi ni Ay, yarayinteye. Abo ni bande? Abo ni bande? Abo ni bande? Oya, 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 oya! Haleluya, haleluya! Muceceke, mumbabarire, mutonde umurongo aho ngaho, tubyorganize, mutonde umurongo hariya. Diakoni Kazungu, mwihangane dutonde umurongo, mwihangane dutonde umurongo, sibyo? Namwe mujye hano ngaho kugira ngo bigaragare neza ko njye nakosa mfite. Diakoni Bushombe cyangwa se Rere, nawe banguka, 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 banguka. Ntacyo, ntacyo. Rero aba bantu, uyu muntu n'uyu nguyu, ceceka. Wajyana abasazera. Ibyo byihorere. Ceceka wowe. Muceceke, muceceke. Ikintu tugiye gukora ni kimwe. Icara, icara, mu mbabarire kubanza. Kazungu, Kazungu, have, Kazungu, have, Kazungu, Yicara hasi. Mwihangane, sibyo? Mwihangane. Ikintu tugiye gukora ni kimwe. Hari ijambo ufite ryo kurenzaho mbere yuko tukwica kuko? Rero pasiteri, Yego. z'uko ndi kubibona, ndabona uko muri aha ngaha mudukikije, pasiteri, njyewe ndabona n'ubundi byarangiye. Kamubere umugore wanje bwa nyuma nipfire, na n'ubu ndi kubona aricyo kigiye gukurikira. Ngaho gira vuba. Hobera igihobera. Kumbe n'umugore wawe mwambeshye. Muhobera vuba ubundi Oya, reka duhoberane bwa nyuma. None ko mushaka None ko muri Oya, ntabwo twakwiruka. Tubikore bwa nyuma. Reka wenda muhobere bwa nyuma. Ntushake wiyongeze, sibyo? Ntushake wiyongeze. Wenda ureke muhobere bwa nyuma wenda, sibyo? Ege. N'ubundi ndi kubona ugiye kunyica, sibyo? Kuko Nese niko muri kugenda. Oya, ntabwo tugiye, sibyo? Eh. Reka muhobere bwa nyuma.